Ikaze nanone kuri channel yacu. Niba utarakora subscribe wayikora ukadushyigikira. Uyu munsi tugiye kureba imirongo wasoma mu gihe ugiye kuryama, imirongo ikwibutsa ko uburinzi bw'Imana bukuriho, ko no mu gihe uryamye, ko no mu gihe usinziriye Uwiteka kurinda. Zaburi ya 4 umurongo w'9. Nzajya ndyama nsinzire niziguye, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Zaburi 91 umurongo wa 1. Uba mu rwihisho rw'Isumba byose azahama mu gicucu cy'Ishobora byose. Zaburi 91 umurongo wa 5 n'uwa 6. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Zaburi 121 umurongo wa 2 kugeza ku wa 4, dutaruke uwa 7. Gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza, ukurinda ntazahunikira. Dore urinda Abisirayeli ntazahunikira kandi ntazasinzira. Uwiteka azakurinda ikibi cyose, niwe uzarinda ubugingo bwawe. Zaburi igice cya 3 umurongo wa 6 n'uwa 7. Nararyamaga ngasinzira, ngakanguka kuko Uwiteka ari we ujya ndamira. Sinzatinya abantu inzovu nyinshi, bangoteye impande zose kugira ngo bantere. Zaburi 23 1 na 2. Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma. Zaburi 116 7. Mutima wanjye subira mu buruhukiro bwawe, kuko Uwiteka yakugiriye neza. Yesaya 54 10. Imisozi izavaho n'udusozi tuzakurwaho, ariko imbabazi zanjye ntizizakurwaho, kandi n'isezerano ry'amahoro nagusezeranije ntirizakurwaho, niko Uwiteka ukugirira ibambe avuga. Yesaya 57 2. Agera mu mahoro umuntu wese wagendaga akiranuka, azaruhukira mu buriri bwe. Abalewi 26 6. Kandi nzaha igihugu kugira amahoro, muzaryama ari ntawe ubateye ubwoba, kandi nzamaraho inyamaswa z'inkazi, kandi inkota ntizanyura mu gihugu cyanyu. Yeremiya 31:26. Mperako ndakanguka, nsanga ibitotsi byanjye byanguye neza. Imigani 3:24. Nuryama ntuzagira ubwoba, niko kuzaryama, kandi ibitotsi byawe bizakugwa neza. Yobu 11:18 na 19. Kandi uzaba amahoro kuko hariho ibyiringiro. Ni ukuri uzakebuka ibigukikije, wiruhukire mu mahoro. Uzaryama he kugira ikigutera ubwoba, ni ukuri benshi bazaguhakwaho. Yohana 14:27. Mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora simbaha nk'uko ab'isi batanga, imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Abaroma 8:31. None ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ni nde? Matayo 11:28. Mwese abarushya n'abaremerewe, nimuze munsange ndabaruhura. Abaheburayo 13:6. Nicyo gituma tuvuga dushize ubwoba tuti, Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya. Umuntu yabasha kuntwara iki? Abatesalonike ba 2:3-16. Nuko rero umwami wacu w'amahoro ajya abaha amahoro iteka ryose mu buryo bwose. Umwami abane namwe mwese.